Ya, ntabwo biba byoroshye kuri iyi si, nshuti z'Imana. Ewana, ntabwo biba byoroshye ku izina ry'Imana, ntabwo biba byoroshye. Groupe yitwa Ambasaderi irangije aririmba ngo mbese nta nubwo ari Ambasaderi Murambabarira, ni Iyerika, baririmbyi bo muri Iyerika nibo baririmbye ngo mbese. Ubitekereza ute ku munsi wawe wa nyuma? Utekereza wiki? Mbese bizaba byifashe bite? Nanjye ndagarutse ndavuga nti wowe utekereje ku munsi wawe wa nyuma, ugusezera ku buri kimwe cyose wakundaga ku isi, kuri buri kimwe cyose cyakwanga kiwangaga cyabonaga ukababara, kuri arisenali yawe wakundaga cyangwa perefuse, kuri reyo yawe wakundaga cyangwa mukura, kuri betting yawe wakundaga, umunsi wawe wa nyuma utari bwongere gusohoka hanze ngo ujye mu bwiherero, umunsi wawe wa nyuma utari bwongere kuva ku kazi ngo uhitiraho unywa rimwe, uwo munsi utekereza wiki? Banyarwanda, Banyarwanda kazi rero, reka mvuge iyi nkuru, ntabwo inejeje kandi ishobora kuba inakunejeje, ariko nzi ko ikigoryi na bya bindi byitwa ibihwinini nibyo byishima ku nkuru nk'izi ngizi. Ariko umuntu wese ufite ubwenge, umuntu wese utekereza, umuntu wese ureba kure, ntabwo iyi nkuru inejeje, iyi nkuru ntabwo inejeje. Reka dukomeze tubane mu mahoro, reka dukomeze tubane mu munezero, tubane nta kwishishanya, mu gihe Imana ikidutije ubuzima, mu gihe Imana ikiduhaye amahirwe yo kuba muri iyi si. Ndavuze ni dukomeze tubane mu mahoro, umunezero, ndetse tunumvikana, mu gihe Imana ikidutije ubugingo. Umugabo witwa Salomo niwe wabwiye Dawidi, aramubwira ati mwana wanjye, nari umugabo none ndashaje, kandi igihe cyose kigira igihe cyacyo, wari umusore ejo arasaza, wari umwana ejo aba umuntu mukuru, wari umusaza ejo arapfa. Nguyu rero ni umwana w'umukobwa yitwa Vava, mwamwise dore imbogo, abandi bati dore imvubu. We mvuga ko agize amahirwe akaruhurwa imiruho n'imihati byo muri iyi si, akavanwa mu isi irimo abaseka nta rukundo, akavanwa mu isi irimo abarira nyamara baseka, akavanwa mu isi irimo bantibindeba, irimo bantiteranya, irimo abantu nk'abo, abagome, abarozi, abagizi ba nabi b'ubwoko bwose. Uyu mwana w'umukobwa rero yari agize amahirwe, amaze kuba umustari, amaze kugera imbere ya za kamera, urubyiruko rwose twifuza, yari amaze kugera kuri levo, yabashije guhura n'abakomeye, yanavuze ko yahuyeho n'amana umukobwa wa Kagame, yanavuze ko yagiye ahura n'abantu benshi bakomeye, abenshi anaza twari twumvishe bivuga ko ari mushiki wa Bamporiki Eduard. Uyu mwana w'umukobwa rero yari ageze ku rwego rwiza rwo kuba hari icyo yakwimarira, ariko Imana imukunze kuturusha. Navuga ni mu magambo make yanjye, Vava sinkuzi cyane, nta nubwo nzi rwose, ntekereza kuretse nyuma y'ubu buzima nta nubwo uzigera umenya, ariko ndagusabira kugira ngo Imana ikubabarire amakosa waba warakoze ukiri muzima, ukiri mu mwuka wo guhumeka. Imana ikubabarire amakosa yose wakoze, kuko nawe nibwo ntiwari wowe, niko ku isi tumeze, turakosa. Imana ikubabarire kandi gutuze aheza
heza cyane rwose iyo mwijuru mu rugendo rwawe ufashe inzira ukomeje izagusohozeyo amahoro uzagire ya mahoro. Niko bigenda, yaba twese twigaga, yaba twese twamenyaga ko umunsi w'ejo uheshe byinshi twabana mu mahoro, ariko ikibazo ubutunzi, imbaraga, ubwiza, ibitinyiro n'ibindi byubahiro bituma twibagirwa umunsi uteye ubwoba, ubwo bazakuzinga mu buringiti, ubwo bazakuzinga mu mashuka kugira ngo utabanukira, ubwo batazakwemerera kugucumbikisha mu nzu igihe kirenze ibyumweru bibiri kugira ngo umugore wawe wakundaga atagira ubwoba, kugira ngo umugabo wawe wakundaga atakubuza kwisambanira n'inshoreke yawe cyangwa se n'agasore kaguteretaga. Uyu munsi abantu benshi mwakagiye mutekerezaho, ntekereza ko uyu munsi abantu benshi bawutekerejeho kuzagira uko waba uri kose uyu munsi uzaza. Ibyo waba uri byo byose uyu munsi ndakubwiza ukuri uzaza. Ntacyo wakora, nta bitabo wasoma, nta miti wanywa izakurinda uyu munsi. Uyu munsi muwutegereze, umunsi buzacya abantu b'iwanyu bose bavuza induru, umunsi buzacya abanzi bawe bose bari guhonda agatoki ku kandi, umunsi buzacya abatakuzi bakaza kurya iby'ubusa nyamara waranze gufasha abo wari uzi n'abo wari ufitiye umumaro, nyamara butazi n'abari abaturanyi bawe mutajyaga imbizi bazarya mu byo wavunikiye ubuzima bwawe bwose. Iyo tumenye uyu munsi kuzabaho tukawuzirikana, tukawuha icyubahiro gikomeye, twakabaye ducisha make tugatura duturanye, tugaturana, tugatuza, tukabana. Uyu munsi mbese wowe utekereje wumva mute cyangwa se utekerezaho iki? Nasabaga kugira ngo ubane nanjye mu mahoro. Ibi byose tubona ku isi iyo tugiye nta na kimwe dusiga tujyana, amamodoka turwanira, amafaranga twicanira, ibyubahiro tugambanirana, abagore beza turwanira, ibiryo byiza duharanira, amazu meza, ibi byose iyo tugiye nta na kimwe tujyana. Tujyana ibiringiti n'amashuka menshi, bashyizemo na za parufe ziriho ngo ni iz'abapfuye, ntabwo ari parufe z'abantu bazima. Nasabaga kugira ngo ubane nanjye cyangwa se mbane nawe, ariko mu mahoro mu kanya gato dusigaranye kuri iyi si, twirengagizwa ibi byose. Uyu mwana w'umukobwa witwa Vavadori Mbogo aragiye, asize byinshi, hari ibyo yirinze kuvuga kugira ngo abeho, hari ibyo yirinze kwinjiramo kugira ngo abeho, ariko igihe cye kirageze. Ibyo wakora byose nta kwirinda wakwirinda mu bwo ari bwo bwose, mu buryo bwose wakwirinda bwose, bizarangira ufashe inzira utangira urundi rugendo. Ibyo wakora byose nubwo wakwirinda bingana iki, bizarangira werekeye. Nasabaga ngo tubane neza nshuti yanjye, nasabaga ngo duturane mu mahoro, twirengagize ibidupfa, turebe ko twese inzira tujya mari imwe. Waba uri umuyobozi, waba uri umuyoborwa, waba uri umunyamafaranga, waba uri umukene uyakorera, waba uri umusazi, waba uri mayibobo, waba uri umuki, ibyo uri byo byose bizarangira twese dufashe inzira. Kwa gasigaye rero twubaha Imana, tukubaha Yesu Kristo umwana wayo, ubundi tugategereza iherezo ryacu ni irihe. Murebye niwe wavuze ngo mbese izina ryacu ryanditswe mu gitabo, ugasigana icyo kibazo nk'uko nanjye nkibaza. Wabona utarimo rwose, umutima utakwemeza ko ukirimo,
ubundi ugaca bugufu ugasaba Imana imbabazi kugira ngo kijyemo. Nifurije kuzagira iherezo ryiza, kandi nanjye nifuza kuzagira iherezo ryiza. Imana Data twese ibane natwe kandi turinde. Vava Imana iguheruko ridashira. Tuzi neza ko utazibagirana mu mitima y'Abanyarwanda usize amateka. Hari icyo usize ukoze mu buzima bwacu. Ugende urugendo ruhire kandi ugereye amateka.